Imana yambwiye ngo mbabwire ngo umushitsi araje mu gihugu, umushitsi araje yemwe babyeyi muryamye, umushitsi araje yemwe bagabo muryamye, umushitsi araje yemwe bari ku kazi, muri ku kazi, umushitsi araje yemwe abantu muri mu mahanga mu bihugu bitandukanye, umushitsi araje. None ko umushitsi aje agasanga uri Gahini, angururira abantu batuye imihanda. Umushitsi kwaje akaba agendera mu bantu batuye imihanda, aragusanga gute? Yemwe bantu bari muri Nyabugogo muteraniyemo mufite ibintu muri gukora binyuranyuranye, yemwe abaparitsemo imodokari, yemwe bari muri za etaje, umushitsi araje. Yemwe Abanyamusanze, yemwe Abanyarubavu, umushitsi araje arabatunguye, uko uzaba uri kose arabatunguye. Ngaho nimwiyarure, Yesu Kristo abagirire neza. Umushitsi araje yemwe Abanyamusanze, Abanyarubavu, Imana iri kubabwira ngo nimusenge cyane, muhagije inda zanyu, muri gusarura ibirayi nababwira iki? Ariko umushitsi kwaje ibirayi ukaba uri kubirya, Uwiteka Imana yakwitegereza musenge. Amajyaruguru Imana yambwiye ngo mbabwire musenge, yemwe abari ku mipaka musenge, baturiye imihanda, baturiye imijyi, yemwe bari Nyabugogo nimusenge. Imana itugirire neza. Bantu bari mu mahanga musenge, umushitsi araje. Imana yambwiye ngo umushitsi araje kandi vuba bidatinze. Uyu mushitsi hari icyo aje gukora. Uyu mushitsi ntazareba ku muntu ngo arakomeye, uyu mushitsi ntazareba ngo uri umuhanuzi wahanuye cyane, uyu mushitsi ntazareba ngo uri umuzungu, uyu mushitsi ntabwo azareba ngo uriya ngo mbese ngo ni umuziranenge. Umushitsi araje. None ko umushitsi aje, umushitsi araje ntabwo ari umushitsi, ni umushitsi. Tureke ubugome, tureke ubwicanyi, yemwe bantu bafite ubwicanyi muri iyi minsi. Imana yararakaye, yarababaye, Imana itugirire neza. Rero bayakubwira ngo wowe Gahini ihane neza muri iyi minsi, kuko Imana yararebye, yarasuzumye, iritegereza, yitegereza mu gihugu cy'u Rwanda, yitegereza mu mahanga, yitegereza isi yose. Ijambo ryambwiye yuko ngwire kurangurura mu matwi y'abantu, mbabwire yuko yemwe bantu bagaragara nka Gahini, Imana yarababaye, yararakaye. Hari abavandimwe bari kwicana, ugasanga umuntu yifuriza undi ikibi kubera ishari n'ubugome. Imana ibagirire neza. Nababwira ngo Imana ifite uburakari bwinshi. Yewe muntu wamenye amaraso atariho urubanza, ufitanye urubanza n'Imana. Yewe wa musore we, Imana iri kuvuga kuri ba Gahini. Yewe Gahini garukira aho ngaho, Imana yararakaye. Babeli barimo bari gutaka, Babeli bahowe n'ubusa, Babeli mbese bishwe, nta rubanza bafitanye n'Imana. Umugabo we, umubyeyi yaratwise, umudamu wawe uravanguye inda, akwiriye kuyikuramo, ujya kuyikuzamo, utanga amafaranga. Nawe uri Gahini wahindutse ikivume imbere y'Imana, ukuramo uwo muntu, uwo muziranenge, ukuramo Abeli kandi yari umuntu Imana yari yarishiriyeho. Ubwo rubuto uruvutse umugisha, urukura mu nda, bararwica kandi rwari bukubaye. Uwo mwana yarakwiye gukorera Imana ndetse akazana n'umuyobozi w'igihugu. Ukwiriye kwihana, Imana yarakubonye uko wakwiyoberanya kose. Izo mpinja ziri ku musozi, murebe izo mpinja zapfiriye mu nda zanyu, murebe izo nda zanyu mwahinduye amarimbi. Abo ni Babeli mwishe. Ngaho rero nimwihaniye iminsi ya none kugira ngo Imana ibagirire neza, Imana ibahe umugisha. Imana yanyuze umugisha ye mwababyeyi mwe, muri kuvuga ngo birakomeye, ngo ibyo kurya ntabyo. None Imana iranyuze umugisha ye. Wa mugabo we ukirana umudamu wawe ngo ntabwo ukwiriye kubyara, ijisho ry'Imana rirabona. Wa mugabo we uvuga uti reka niye ku mudamu ntamutera inda, nawe uri umwicanyi, uri Gahini. Imana yarabibonye, yararakaye. Siragiye Imana riri gutukwa. Mwa bantu b'Imana mwe, yemwe Banyarwanda, nimumve ijwi ry'Imana rirangura amatwi yanyu. Izo nda zanyu mwagize amarimbi, muri ba Gahini, yemwe abatuye mu bihugu byo hanze, yemwe bari ku mpera z'isi, inda zanyu mwazigize amarimbi. Twabaki
bakunze ijambo ry'Imana kandi bakunze Umusaraba TV, reka tubasuze kandi turamutse mwese mudukunda kandi mwakurikira ibiganiro byose by'ivuga butumwa tunyuza ku musaraba. Reka mvuge ngo ineza y'Imana rero nibane namwe kandi umugisha w'Imana bomo ndetse n'abanyu bose mu bice bitandukanye mugiye muherereye muri mu ntara zitandukanye ku migabane itandukanye, mukamwumva ururimi turi kuvuga muri kano kanya. Mwese mugubwe neza, umugisha w'Imana ubasesekaho ndetse n'abanyu bose. Ndi kumwe n'umwana w'Imana Oliva. Niyo tugiye kubana muri kano kanya, twari tumukumbuye ariko dushinya Imana yuko yamurinze natwe ikaturinda. Reka kandi tumuhe ikaze. Oliva, uraho neza? Naho ndashima Imana. Ni amahoro? Ni amahoro. Iminsi myinshi? Yego. Umeze ute? Meze neza. Iyi minsi nayo nubwo igoye ariko ku bantu bizeye Imana ntabwo bigoye. Imana yabanye natwe iraturinda. Nayo kuba cashitse mu muryango naho abantu bapfuye kandi nanjye ndi guhumeka, ntabwo ndi muri bomboni ndetse no mu rugo nabo ni bazima, namwe nsanze rero muri bazima nepo. Njyewe nabishimira Imana, n'igihugu cyacu nacyo kiri amahoro, turi gutambuka bikemera. Izina ry'Imana rihabwa icubahiro. Amen. Imana ishimwe cyane ko yabanye nawe, natwe Imana yabanye natwe we mu ruhande rwacu. Izina ry'Imana rihabwa icubahiro. Nubwo intambara zitabura, ibibazo n'uburwayi bikaba bikomeje, ariko dushinya Imana kujya ducira kanzu ikaturengera. Yego. Twishimiye kubana nawe muri zino ntangiriro z'ukwezi kwa munani. Reka ntangiye nkubwira ngo intangiriro z'ukwezi. Yego. Ukwezi rwose uzagutangirana ishya n'ihirwe. Ndabyakiriye mu izina rya Yesu. Yes, ajya basuje baduteze amatwi ubundi. Manzi usuze baduteze amatwi. Ndabasuje rero abanteze amatwi, inshuti z'Umusaraba TV, inshuti za Oliva, ndabakunda. Abari mu gihugu cy'u Rwanda, u Rwanda rwacu ndarukunda, kandi n'abari mu mahanga nabo ndabakunda. Mbese abantu batuye isi yose ku mpera z'isi ndabakunda kandi abasuje mu izina rya Yesu. Mbatureho kuzabona Imana Data wa twese, tuzahure mu bwami bw'ijuru. Nibyo nabaturiraho kandi Imana ikomeze ibimana, ikomeze bazigame mu izina rya Yesu. Amen. Yego, Imana iguhe umugisha cyane. Niyo tugiye kubona muri kano kanya, reka tuvuge ngo ubwiza bw'Imana, umwuka wera w'Imana aboneke muri kino kiganiro, ntabaretwe ubwo izina ry'Imana abe ari ryo. Oliva, ntago ntinda cyane, reka ahubwo ngo usabe usenge Imana komeze tugezaho ubutumwa Imana yaguhaye. Ni karibu. Uri Imana ishoboye ibintu byose, urera kandi urakiranuka, ufite imbaraga. Masanga turagushimye ko wabanye natwe, waraturinze kuva mu kwezi kwa mbere tugeze ku itariki ya 2 z'ukwa munane tugihumeka umwuka w'abazima. Hari benshi batambutse batacibuka muri iyi si, hari benshi babyutse Mana Data mwiza ariko ntabwo bayiriwemo. Turagushimye kuko waturinze, wabanye nanjye, wabanye Data wa twese n'uwo turi kumwe kuri uru rubuga, wabanye Data wa twese n'abanyarwanda n'abaturarwanda, wabanye Mwami Imana yacu n'abanyamahanga, ubana n'isi n'abatuye isi bose. Mwami, izina ryawe rihabwa icubahiro. Ndagushimye ko waciye inzira tugatambuka. Mana Data wa twese, ndagushimye kuko umuteguro wabaye uwawe. Izina ryawe rihabwa icubahiro. Tugiye mu mwanya w'ijambo. Ijambo ntabwo twarisenyera ko ijambo rirera, ryabayeho tutarabaho. Nsengeye imitima y'abantu igiye kumva ijambo. Mana Data wa twese, ubahe gutega amatwi, uzibura amatwi yabo. Mwami, ijambo giye guca mu gutwi ngo ruke mu kundi, aho ko rishinga imizi mu mitima yacu. Mana, tubahoje ikirere kizima, dufunze amarembo y'ikuzimu, duhamagaye konegisiyo yawe, konegisiyo yose itari yawe. Mana Data wa twese, twitwikisha umuriro w'Imana. Duhamagaye rero Umwana n'Umwuka wera kugira ngo Uwiteka Data wa twese azabane natwe. Tubisabye twizeye mu izina ryawe Yesu. Amen. Amen. Rero tugiye kumva amagambo y'Imana. Ijambo ry'Imana rirahiga rikavumbura. Ijambo ry'Imana rihora ari ryera, rihora ari rishyashya, ariko abantu benshi ntabwo dugikunda ijambo. Abantu basiga bati bariya niko bahoze. Mbese ijambo ry'Imana risigaye rishaririye abantu benshi.
ariko abantu bashaririwe n'ijambo ry'Imana mbabwire ngo nimugarukire aho ngaho, ahubwo ijambo ry'Imana niryo rya mbere. Nubwo turya turi mu isi twavuga ngo twariye umuceri, twariye amafiriti ndetse n'inyama, ariko biriya byose ijambo rya mbere, ibiryo bya mbere ni ijambo ry'Imana, iby'umubiri bikaza nyuma. Imana yacu nishimwe, Imana itugirire neza. Rero abantu batagikunda ijambo, mugarukire aho ngaho mwumva ijambo. Abantu bari gukunda ibyo kurya rero ijambo ntimurikunde, ngaho nimugabanye ibyo kurya bibe bikeya, ijambo ry'Imana ribe ryinshi muri mwebwe, kuko rizabatungira ubugingo kugeza ubwo Yesu agiye gutwara itorero, mukazagaragara neza, mbese mukazatambukana insinzi. Tugiye kureba rero amagambo y'Imana ari mu Itangiriro ibice 4. Uyu munsi noneho rero hari uko Umwami Imana adushaka twese, nanjye ndimo. Tugiye gusoma mu Itangiriro ibice 4 ku murongo wa mbere. Turera ku murongo wa mbere, reka badusomere batugereze ku murongo wa 11. Ibyerekeye Kayini na Abeli. Kandi uwo mugabo atwika Eva umugore we inda, abyara Kayini. Aravuga ati impeshejwe umuhungu n'Uwiteka. Arongera abyara Abeli murumuna wa Kayini. Abeli aba umwungeri w'intama, Kayini aba umuhinzi. Bukeye Kayini azana ituro ku mbuto z'ubutaka ngo ariture Uwiteka. Na Abeli azana ku buriza bw'umukumbi we no ku rugimbu rwawo. Uwiteka yita kuri Abeli no ku ituro rye, maze ntiyita kuri Kayini n'ituro rye. Kayini ararakara cyane, agaragaza umubabaro. Uwiteka abaza Kayini ati, niki kikurakaje kandi niki gitumye ugaragaza umubabaro? Nukora ibyiza ntuzemerwa, ariko nudakora ibyiza ibyaha byitugatugira ku rugi, kandi ni wowe byifuza, ariko ukwiriye kubitegeka. Kayini abibwira Abeli murumuna we, kandi bari mu gasozi. Kayini ahagurukira Abeli murumuna we aramwica. Uwiteka abaza Kayini ati, Abeli murumuna wawe? Uwiteka abaza Kayini ati, Abeli murumuna wawe ari he? Aramusubiza ati, ndabizi se, ndi umurinzi wa murumuna wanjye. Aramubaza ati, icyo wakoze icyo ni iki? Ijwi ry'amaraso ya murumuna wawe rirantakira ku butaka, noneho uri ikivume ubutaka bwanga. Noneho uri ikivume ubutaka bwanga, bwasamuye akanwa kabwo bwakira amaraso ya murumuna wawe, ukuboko kwawe kwavushije. Imana yacu rero itugirire neza kandi itwambike imbaraga, iduhe kunesha muri iyi minsi. Umuririmbyi niwe wavuze ngo uduhe kunesha rero nk'uko Yesu wanesheje. Imana muri iyi minsi rero, banyarwanda, banyarwandakazi, abari mu bihugu bitandukanye, Imana ibahe kunesha, Imana iduhe kunesha muri iyi minsi, itugirire neza. Abavuga butumwa turimo tuvuga ijambo ry'Imana, yego nibyo, ugasanga tuvuga ngo abantu ngo ngaho rero nibagire kunesha. Namwe bahanuzi, bashumba, bapasiteri, abantu bagabura iby'Imana, natwe twese tutishize, Imana iduhe kunesha nk'uko Yesu yanesheje. Ijambo ry'Imana rero, mwumvise inkuru ya Gahini na Abeli. Uyu Gahini na Abeli bari abavandimwe babiri, bari barabyawe na Eva. Mwabyumvise, umuntu uri bushake gukomeza kurikurikirana arisome arabyumva neza. Ariko uyu Gahini yari umutunzi, Abeli nawe yari ari umuhinzi. Gahini umutunzi rero yari Abeli. Mwavuze ko harimo amatungo, ariko igihe kigeze hari ukuntu tujyana amaturo mu nzu y'Imana. Uriya Gahini rero ajyana ku butunzi cyangwa se ku byo yasaruye mu murima wiwe. Uriya Abeli ajyana ku buriza bw'intama ziwe. Ariko ageze mu nzu y'Imana, Uwiteka Imana arareba, yitegereje Abeli. Uwiteka Imana aramwishimira, arangiye kumwishimira, yishimira ituro ryiwe.
irya Gahini ntabwo yaryitayeho, ariko Gahini amaze kubimenya neza, abonye Uwiteka Imana yishimire Abeli, biramurakaza cyane, arababara, bituma yikongereza uburakari, arahembera umujinya, uburakari, ubugome bwitugira muri we, bigera igihe mbese agira ubugome bukabije. Imana yacu nitugirire neza kandi turengere idufashe. Amaze kugira ubugome bukomeye gutyo, arangije bagiye ngo ku musozi nk'uko Imana yatubwiye. Arangije rero Gahini abibwira murumuna we Abeli, ageze nyuma aramwica kubera ishari ryari riri muri we. Imana yacu nidufashe kandi itugirire neza, itwiteho. Amaze kumwica, Uwiteka Imana aramubwira ati Gahini ibyo wakoze ni ibiki? Wumvise kuntu yasubije Uwiteka. Kimwe natwe muri iyi minsi turimo dukora ibyaha, twarangiza Uwiteka Imana yatubaza cyangwa se yadusanga, tukamwima amaso tukamwima amatwi, mbese tukaba ibicamuke, ntitwumve uko Uwiteka Imana ari kuduca cyangwa se atubaza. Imana yacu dufashe turengere. Ariko Uwiteka Imana yabwiye Gahini ati ubutaka bwarasamuye bumira murumuna wawe. Imana iramubwira iti rero guhera uyu munsi ubaye igicamuke ndetse n'inzererezi. Imana yacu itugirire neza, Imana iturengere. Muri iyi minsi cyangwa mu minsi yatambutse, twasenganye n'abantu bagaragara nka ba Gahini mu rusengero, waririmbanye na ba Gahini, ugera nabo ndetse n'umugabo wawe nawe yaba Gahini, nawe mugabo we umudamu nawe yakubera Gahini. Imana itugirire neza, itwiteho muri iyi minsi. Naje kubabwira ijambo ritubwira yuko tutakwiriye kugira ishari, tutakwiriye kwica abandi, tubahoye iki? Tubahoye ishari, tubonye ko Imana yabagiriye neza cyangwa se Imana ibishimira. Birababaje rero, biteye agahinda. Uyu Gahini yishe murumuna we kubera umujinya n'ishari, kuko Imana yari yamaze gukunda Abeli. Mbese uko nakwibariza abantu, wowe muri iyi minsi wa mugabo we cyangwa se wa mubyeyi we, waba uri Abeli Imana yishimira? Rero ni ikibazo nanjye nibaze. Imana rero itugirire neza. Rero ijambo navuga ngo tureke ubugome, tureke ubwicanyi. Yemwe bantu bafite ubwicanyi muri iyi minsi, Imana yararakaye, yarababaye. Imana itugirire neza. Rero nakubwira ngo wowe Gahini, ihane neza muri iyi minsi, kuko Imana yararebye, yarasuzumye, iritegereza, yitegereza mu gihugu cy'u Rwanda, yitegereza mu mahanga, yitegereza isi yose. Ijambo ryambwiye yuko ngwire kurangurura mu matwi y'abantu, mbabwire yuko yemwe bantu bagaragara nka Gahini, Imana yarababaye, yararakaye. Hari abantu bishe bagenzi babo babahoye ubusa, hari abantu bari gutangira abandi mu mayira kubera amashari. Umuntu agahora umuntu ubutunzi bwiwe, ugasanga bamukoreye ibyamfurambi, ndetse ugasanga umuntu bamwiciye mu mayira kubera ubugome n'ishari, bakamwica. Uwo muntu agaragara nka Gahini. Imana yacu idufashe, tugirire neza, Imana itwiteho kubera uburakari. Imana yarababaye, yarababaye kubona umuntu yica mwene se, yica mwene nyina, yica umudamu bashakanye, yica umugabo bashakanye. Imana yarababaye. Aho uri hose uri Gahini, Imana yarababaye. Uburakari bw'Imana bwaramanutse. Gahini wumvise ko Imana yamubwiye ngo nguhindura igicamuke ndetse n'inzererezi, amuhindura ikivume kubera ubugome. Yewe rero wavishije amaraso mu biganza byawe, ko waravishije amaraso, ufite ukuntu wavishije amaraso, wakwihana uyu munsi. Ni wowe ijambo ryaziye, ni wowe Gahini Imana iri kubwira. Warenganije Abeli, uramurenganya, ntacyo gutwaye, nta n'icyo akuvuzeho kubera ubugome. Ugarukira aho ngaho. Imana itugirire neza. Abavandimwe bari kwicana, ugasanga umuntu yifuriza undi ikibi kubera ishari n'ubugome. Imana ibagirire neza. Nababwira ngo Imana ifite uburakari bwinshi. Yewe muntu wamenye amaraso atariho urubanza, ufitanye urubanza n'Imana. Yewe wa musore we,
wirebeho urubanza rwawe rukuriho ku maraso wamenye. Imana itugirire neza. Yewe wa muvyeyi we, amaraso wamenye Imana yarayabonye. Yemwe bantu cyangwa se muntu ugaragara nka Gahini wamenye amaraso y'impinja, impinja ziri gutakira imbere w'Uwiteka Imana. Ayo maraso ari gutaka. Imana yaguhinduye ikivume. Kenze nugarukira Uwiteka Imana ugasaba Imana imbabazi. Imana ntabwo ari ingome, Imana irababarira. Haravangwa Imana ntabwo yica ngo nta nubwo ivuma. Imana rero bujya ikuvuma yabonye wabaye igicamuke utacumva, warindiye icigenge ndetse n'ijwi ry'Imana ukaba utakiryumvira, warabirikerenceje. Imana rero itugirire neza. Aho waba uri hose wicaye wumve yuko uri Gahini wasaba Imana imbabazi. Imana ikugirire neza. Umuntu ari kubona umuntu yibereye muri ofisi, yibereye mu kazi, yibereye mu biro byiwe, akagira ubugome, akagira ishari, akavuga turiya mwanya yari uwanje none njye ari uwicayemo. Ni kubera ko umuntu awicayemo umuntu akamugirira ishari, ugasanga mwifurije gupfa, ukumva wamugambanira ndetse ukanamwicisha umuhoye ko yicaye mu mwanya wari urimo. Impamvu Imana yagukuye muri uwo mwanya hari impamvu. Warangiza ukica mwene so, umuntu ukagenda ukamwica, mukamutegera mu muhanda, umuntu akaba ari mu modokari bakagenda bakamwica, imodokari bakayigirira nabi, ugasanga umuntu bamwiciye mu muhanda cyangwa se bakamujyana hirya bakavuga bati ni inzoga, nyamara atari inzoga kubera ubugome bugwiriye. Mugarukira aho ngaho musabe Imana imbabazi. Imana iri kuvuga kuri ba Gahini. Yewe Gahini garukira aho ngaho, Imana yarakaye. Babeli barimo bari gutaka, Babeli bahowe n'ubusa, Babeli mbese bishwe nta rubanza bafitanye n'Imana. Imana itugirire neza. Imana itwambike imbaraga muri iyi minsi, biragoye kandi biraruhije. Yewe mukobwa wagiye ugakuramo inda, ukaniga uruhinja, ugatera muri tuwarete, nawe uri Gahini. Iki ni igihe, aya ni amasaha, iyi tariki ni iya 2 z'ukwa munane. Wumvira ijambo, ukwiriye kwihana. Imana ikugirire neza. Wa mugabo we, umubyeyi yaratwise, umudamu wawe uravanguye inda, akwiriye kuyikuramo, ujya kuyikuzamo, utanga amafaranga. Nawe uri Gahini wahindutse ikivume imbere y'Imana, ukuramo uwo muntu, uwo muziranenge, ukuramo Abeli kandi yari umuntu Imana yari yarishiriyeho. Ubwo rubuto uruvutse umugisha, urukura mu nda, bararwica kandi rwari bukubaye. Uwo mwana yarakwiye gukorera Imana ndetse akazana umuyobozi w'igihugu. Ukwiriye kwihana. Imana yarakubonye. Uko wakwiyoberanya kose, uko wakwishushanya, yewe mubyeyi ugenda utoza muri tuwarete, ibyo ngibyo Imana yarabibonye. Imana yararakaye. Imana rero itugirire neza. Yemwe bantu muri kuvuga ngo mukwiriye kubyara, ngo murimo muvuga ngo iminsi iragoye, ngo iminsi irabaruhije, mugasanga mufitanye urubanza n'Imana ngo abantu dukwiriye kubyara. Ngaho nimwitegereze murebe izo mpinja ziri ku musozi, murebe izo mpinja zapfiriye mu nda zanyu, murebe izo nda zanyu mwahinduye amarimbi. Abo ni Babeli mwishe. Ngaho rero nimwihaniye iminsi ya none kugira ngo Imana ibagirire neza, Imana ibahe umugisha. Imana yanyuze umugisha he mwababyeyi mwe, muri kuvuga ngo birakomeye, ngo ibyo kurya ntabyo. None Imana iranyuze umugisha he. Wari ukwiriye kuba ufite abana 5, none ufite umwana umwe, ugize umwana w'imyaka 17, uvuga ngo ntabwo ukwiriye kubyara, ngo iminsi ni mibi, kubwenga ufitanye urubanza n'Imana. Ese ayo maraso yakizwa n'iki? Ko wari ukwiriye kuba ufite n'abandi bana bari inyuma y'uwo w'imyaka 17, abana nka 3, ukaba warabagize mbese warabashize ukuntu, warabikoze ukundi kuntu, ufitanye urubanza n'Imana. Muve mu kigare, mwagiye mu rujijo, murayobagurika, mugendera mu mwijima, mugendera mu icuraburindi, mwica abana batariho urubanza, mwica Babeli. Imana rero ibafashe kandi mwihane rwose, Imana ibababarire. Mwabagabo mwe, namwe mwagize uruhare ku badamu banyu, mwarangira mukavuga ngo ntimukwiriye gukomeza kubyara, namwe mwabwize mu ruhare rwo kwica Babeli. Ngaho nimwihane mwabagabo mwe, muri kuvuga ngo akazi kabuze. Wa mugabo Imana iraguha akazi ute? Yari
iyo yaraguhaye akazi ukicayemo neza urya ukaryama bana bawe biga ndetse ukabona uraguwe neza, ariko ugeze nyuma uravuga ute tansiyo ntabwo narenza abana babiri. Ufitanye n'Imana urubanza, ntabwo twakwirwa tuvuga ngo tugukoreho, ariko ijisho ry'Imana rirabona. Ijisho ry'Imana rirabona wa mubyeyi we uvangura kugabanya abana ntabwo usongera kubyara. Ijisho ry'Imana rirabona wa mugabo we ukirana umudamu wawe ngo ntabwo ukwiriye kubyara. Ijisho ry'Imana rirabona wa mugabo we uvuga uti reka niya ku mudamu ntamutera inda, nawe uri umwicanyi uri gahini. Imana yarabibonye yararakaye. Izina ry'Imana riri gutukwa. Mwa bantu b'Imana mwe, yemwe banyarwanda nimumve ijwi ry'Imana rirangura amatwi yanyu. Izo nda zanyu mwagize amarimbi muri ba gahini, yemwe abatuye mu bihugu byo hanze, yemwe bari ku mpera z'isi, inda zanyu mwazigize amarimbi muvuga ngo muri gushaka umugisha. Nta mugisha Uwiteka Imana ateze kubaha mutarihana, mutarasaba Imana imbabazi ngo muvuge ngo twishe Babeli none tubabarire. Imana iracateze amaboko, Yesu ateze ibiganza, arahamagara kugira ngo abantu bihane. Imana itugirire neza. None rero reka mbabwire, iyi minsi iragoye, none iminsi igoye kuri bariyeri ko zibaye nyinshi. Muzanyura hehe? Yesu ko agiye kuza, uzanyura hehe wari ishaberi utariho urubanza? Uzireguza iki? Imana itugirire neza, Imana itugirire neza. Imana yambwiye ngo mbabwire ngo umushitsi araje, umushitsi araje mu gihugu, umushitsi araje yemwe babyeyi muryamye, umushitsi araje yemwe bagabo muryamye, umushitsi araje yemwe bari ku kazi muri ku kazi, umushitsi araje yemwe abantu muri mu mahanga mu bihugu bitandukanye. Umushitsi araje, none ku mushitsi aje agasanga uri gahini urireguza iki? Ese urarengerwa n'iki? Abeli arimo ari gutakira imbere y'Imana. Imana itugirire neza. Imana yambwiye ngo umushitsi araje kandi vuba bidatinze. Uyu mushitsi hari icyo aje gukora. Uyu mushitsi ntazareba ku muntu ngo arakomeye, uyu mushitsi ntazareba ngo uri umuhanuzi wahanuye cyane, uyu mushitsi ntazareba ngo uri umuzungu, uyu mushitsi ntabwo azareba ngo uriya ngo mbese ngo ni umuziranenge. Umushitsi araje, none ko umushitsi aje, umushitsi araje ntabwo ari umushitsi, ni umushitsi. Ukuza ugira umushitsi akakubwira ati ndibuze, ukamwitegura, ugategura mu nzu, ugakoropa cyangwa se ugakubura, ukamutekera neza. Uyu mushitsi noneho rero we araje, nta nubwo ari ibyo kujya, ahubwo ashaka ngo namara kuza asange mu mutima wawe ukeye uboneye, nta bicumuro. Ijambo ryatubwiye ngo turekeraho twange ibyaha niturangiza ibyaha bye kututegeka, ahubwo tubiyobore, tubyange, tubizunukwe, dusabe Umwuka Wera. None ko umushitsi aje ahagusanga uryamye, ahagusanga uri mu kazi, ahagusanga uri guhinga, yemwe none ko umushitsi aje aragusanga niki? Nasanga uri Abeli urahirwa, nasanga uri gahini umva bagahini. Uwiteka Imana araje, umushitsi araje. Imana itugirire neza. Narangururira abantu batuye imihanda, umushitsi kwaje akaba agendere mu bantu batuye imihanda, aragusanga gute? Yemwe bantu bari muri Nyabugogo muteraniyemo, mufite ibintu muri gukora binyuranyuranye, yemwe abaparitsemo imodoka, yemwe bari muri za etaje. Umushitsi araje mu mihanda, muri kaburimbo, araje mu mijyi rwagati. Umushitsi araje yemwe Abanyamusanze, yemwe Abanyarubavu. Umushitsi araje arabatunguye, uko uzaba uri kose arabatunguye. Ngaho nimwiyarure, Yesu Kristo abagirire neza. Umushitsi araje yemwe Abanyamusanze, Abanyarubavu. Imana iri kubabwira ngo nimusenge cyane, muhagije inda zanyu, muri gusarura ibirayi. Nababwira iki? Ariko umushitsi kwaje ibirayi ukaba uri kubirya, Uwiteka Imana yakwitegereza agasanga uri gahini, waragize urubanza ku bantu batari urubanza. Babeli urabigenza ute? Banyarubavu musenge, Banyamusanze musenge, Amajyaruguru Imana yambwiye ngo mbabwire musenge, yemwe abari ku mipaka musenge, baturiye imihanda, baturiye imijyi, yemwe bari Nyabugogo ni musenge. Imana itugirire neza. Abantu bari mu mahanga musenge, umushitsi araje. Imana idufashe kandi tugirire neza.
twambika imbaraga, amaraso atariho urubanza mwagize mukayakuraho, mukica abaziranenge. Ngaho ni mwiyese, Imana ibagirire neza. Ijambo ry'Imana ryari iryo ngiryo, rigira aho ribakura rigenda naho ribashitsa, ariko mwumve ngo umushitsi araje. Wibaze ngo mbese naza basanga mpagaze hehe? Imana idushoboze. Ngaho nimurire abana banyu, ngaho nimurire abagabo banyu, ngaho nimurire abagore banyu, yemwe bavyeyi murire muboroge, yemwe murire muboroge. Imana ibagirire neza. Kandi abantu bakunda kugenda umuseso wa karekare, umushitsi araje, witondere kuzinduka uruduruduru rwa karekare umuseso. Yewe muntu wazirwa karekare, witondere ijoro umushitsi atagusangamo. Imana ibagirire neza. Yesu rero abahe imbaraga, kandi umwuka w'Imana abasobanurire. Ntagire umbaza byinshi, umushitsi yuzi ko ari buze uritegura mbye 5 kuri 5 kugira ngo atakubonaho inenge. Imana ibafashe rero kandi bagirire neza. Nibyo mbasabira nayo nisabira mu izina rya Yesu. Amen. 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 Ibyerekana kuza kwe biri utakuboneka, agiye kutugabira kubaho kwiteka. Kwirembo, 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 ari kwirembo, nuko araje, Yesu araje, kandi ageze kwirembo. Imana iguhe umugisha, kandi imbaraga n'amavuta biguhoreho iminsi yose. Nta bintu byinshi turakubaza, cyane cyane ko ku butumwa bw'Imana nta muntu ushyiraho komanteri, ariko watubwiye ngo umushyitsi araje. Akenshi umushyitsi iyo ari bugusure uramwitegura, avuga ati nyamara buriya nzagusura ku cyumweru, nzagusura ku gatandatu, ugatangira ukitegura. Ese ni ikintu nshaka kubaza gitoya, uyu mushyitsi utubwira ugiye kuza azaduteguza ngo twitegure, cyangwa aradutungura dore twiteguye? Ni icyo nashaka kwibariza. Uyu mushitsi azatungura. Waba ukomeye, waba woroheje, waba uri umusirikari, waba uri umupolisi, uko waba uri kose, waba uri umunyarwanda, waba uri umunyamahanga, umushitsi araje bitunguranye. Bivuge ngo rero uko witegura iwawe, ukavuga uti saro ngiye kuyikoropa, imyenda ngiye kuyifura, ndetse n'intebe zitegure neza, n'ibyombo ukabyoza ukabitegura neza, ukavuga uti hagira uza yasanga mu nzu yanjye imeze nabi. Ukabona umushitsi aragutunguye agasanga nta kibazo byose babiteguye. Niko n'uyu mushitsi aje atunguranye. Bantu mube maso, Imana idufashe. Ubutumwa burareba bande cyane kugira ngo tubabwire hari bagire batangire bitegura umushyitsi? Burareba bande cyane? Uyu mushitsi rero ahanini urareba abantu bakomeje kwiziringita ku byaha, ntibanga ibyaha, aho ko bagakomeza bakabimbata z'ibyaha. Yego. Yego, tugana ku musozo, nihe nama n'ubuhe butumwa bwihariye wagira abantu by'umwihariko mu rwego rwo kugira ngo twitegure uyu mushyitsi atazadutungura? Nibyo numvishe bihatse ikiganiro kugira ngo tutazatungurwa. Wavuze ku bantu bazinduka bagenda mu majoro babyumvishe ko bagomba gusigaho, ariko n'ubuhe butumwa, nihe nama wagira abantu ari abari mu byaha kugira ngo babivemo, bakore iki kugira ngo Imana yongere barebe ijisho ryiza? Ikintu nabwira abantu, iyo umushitsi wumvise ngo ari buze cyangwa araza, guhera uyu munsi ku itariki ya 2 ni ugutangira ukitandukanya n'igisa n'ikibi cyose, ukava mu bidafite umumaro, kugira ngo uyu mushitsi naza asange umeze neza, mbese nta rubanza ufitanye n'Imana. Uwo mushitsi ntaco azagutwara, azagutambukaho, kandi Imana izakurinda. Yego. Reka tugushimire cyane, tuvuga ngo Imana y'amahoro ikomeze guhumugisha mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Sinzi nimba hari icyo wenda waba wisubwa mu butumwa Imana yari yaguhaye gihari, turaguha umwanya utambutse mbere ko tugadusoza. Yesu yaravuze ngo ugabanya n'uwongera bazabihanirwa hamwe. Ndumva ubutumwa ari ubwo ngubwo Imana iri yansize ku mutima. Yego. Shuti muvandimwe twabanye muri kino kiganiro, tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu cyangwa se ubutumwa bw'uyu munsi.
birashoboka yuko waba ugize icyifuzo mu mutima wawe, birashoboka yuko waba wifuje kwatura cyangwa se kongera kugirana ubusabane n'Imana. Olivier arahari kugira ngo agufashe. Tugiye kumusaba aduhe nimero za telefone ku buryo umushatse wamuvugisha akakugira inama, mwahura bitewe n'ahantu herereye, azakuyobora mu buryo wakongera kugirana ubusabane n'Imana. Olivier, aduhe nimero za telefone nurangiza udusengera Imana. Nomero za telefone ni 0788 2 10 4 5 3. Imana ibahe umugisha. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti turagushimye kuko ubibye ijambo ryawe. Mana, uraranguruye mu Banyarwanda, uraranguruye mu mahanga mu izina ryawe Yesu, uraranguruye mwami mu migi itandukanye, uraranguruye mwami mu mihanda itandukanye, uraranguruye mwami mu majyaruguru mu izina ryawe Yesu. Iyi miburo ni iyawe mucunguzi mwiza, Mana ntabwo ari iyanjye mucunguzi. Ndakwingiza kugira ngo ufashe buri mwe wese, ufashe buri mwe wese wumvise iri jambo. Mana data mwiza, abo Satani yagize imbata z'ibyaha, Mana babohora, ubakureho imigozi, ubakureho iminyururu, ubatabare, ubarengere mu izina rya Yesu. Reka mwami Mana ubarwanirire iburyo n'ibumoso, ubahe indwaro data wa twese zo kunesha, ubaneshereze kuko bo ntacyo bakwishoboza. Rengera abagabo, rengera ababyeyi, rengera abasore n'inkumi, rengera urubyiruko, rengera abana bacu, rengera igihugu cyacu, rengera abanyamahanga, rengera abatuye imipaka, isi yose Mana uyirengere. Ngaho rero twaba turi mu mwanya w'ijambo, ngaho komeza rero uriherekeze, kandi mu izina rya Yesu dayimoni bo guhora bakurweho, bo guhora ku ngo zacu bakurweho, bo guhora mu gihugu cy'u Rwanda bakurweho, bo guhora mu bihugu bitandukanye byo hanze bakurweho mu izina rya Yesu Kristo, bo guhora ku buzima bwanjye mu izina rya Yesu bakurweho, izina rya gicubahiro. Taba ari twe rero mwami, ndetse n'Umusaraba TV ukomeze ubane nabo Mana, ubarengere, ukomeze ubashigikire, kandi mu izina rya Yesu ubwuje gukuraho mwami ku Musaraba TV badafite umumaro, ubwuje kubakuraho Mana data mwiza. Hari abo ugiye kwirukanaho, uko ugiye kubirukana wowe ukuzi. Ngaho Uwiteka abana natwe kandi utugirire neza, tubisabye twizeye, ni mu izina ryawe Yesu Kristo Nazareti turakoze. Amen. Imana iguhe umugisha. Amen.